Ilikuwa ni usiku. Sasa Celestin ni mugufi, Ari mugufi. Ariko Celestin warayifite. Nari nzi ko nazageza muri 70, narihebye. Aba Lionel Messi nitwo Eba. tuvuga ngo ni bagufi. Ndetse ni nimero Kandi afite 1.70. Na 70, na 70 nawe mugufi kabisa. None uyu mpamvu tuvuga ko uri mugufi, Hakim tureba n'ibikinyirwa muba mukinana man, tukagukompeye. Nabyo Urakina birajyana. n'umuntu nka Virgile, Nabyo birajyana. None se ukambwira ngo oya, uri hano uri kumwe mo n'abandizeye Eric. Uri kumwe Ndizeye se buriya ni n'abandi. muremure? Ibi ntabwo ari umukinnyi mugufi. Ndeba ubwo nka Taichi, ubu Taichi na baka ari Amasembo. muremure. Taichi ni igisore, binajyanye n'ukuntu, attention, binajyanye n'ukuntu ari umusore afite taille nyine, urabona ko ashyize. Reba, reba ukuntu afite, afata Ukuntu baro. areshya. Reba, reba, reba na cya kinyogosho kiwe. Attention cu, reka turebe Richard Cyongozi aragusiga. Richard Cyongozi bazobwa Goal! Narababwiye ati Richard Cyongozi bazonga zabazonga, ndakubwiye ateze umupira mwinshi, umutipe mwitondere. Richard Cyongozi siga abakinnyi b'ekipe ya Sunrise bose, arabagugasha bagurana, zamukana ballon kuri umuzamu, fasha ingabo Didier, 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 amukaragabaho, araguruka, umupira nawiterekera mu incundura. Kipe ya Kiyovu 2, Sunrise bayiryoza ibintu yakoze, ishyura ibyo wakoze. Hehe. Umupira, contre-attaque nziza cyane yaritewe n'ikipe ya Kiyovu Sport. Uwitwa Masengo pasa kwa Kirongozi, Kirongozi araakselera, asiga Byukusenge Jean Michel agerageza kugarura umupira muri penalty, ariko yisanga umupira wagiye mu izamu. Kapitani w'ikipe ya Sunrise, uyu muzamu w'ikipe ya Sunrise Fashe Ingabo Didier, umupira ntiyabasha kuwufata neza cyane. Amakosa y'umuzamu hano kuri Kigali Pele Stadium ku munota wa 37 w'umukino, Kiyovu Sport 2, Sunrise Football Club 0. Attention, reka turebe. Umva, Richard Cyongozi abatsinda byinshi cyane, n'uruhande ruratsinze ye baba bose, arafata umupeti. Araaksereye uwitwa Byukusenge Jean Michel. Umva na eba. Gusa ni arakora igitego akagwa. Ni igitego giturutse n'ubundi ku ikosa ry'umuzamu. Yari yahagaze nabi. Igitego ni icy'umuzamu Yari kuko yasohotse. Ntiwari umupira ukomeye, ni yari lob. Yewe, mu bigaragara Kirongozi ntabwo We yari yabonye. ateye Yari mu yabonye ko izamu, yasohotse. yaragerageje gupurasa Attention, gusa. arabarya ikindi Richard Cyongozi cyangwa umuntu arasliding itaka, umupira umuvanaho neza cyane kabisa. Attention, reka tupapa ho tiro arengana kuri ekipe ya Sunrise, hariya birukanka cyane kabisa. Attention, reka turebe Byukusenge Jean Michel, umupira urengura yihuse cyane, match yaremereyemo kabyaramwe, baro barongera barayirenza. Richard Kirongozi arabarya byinshi cyane, bitonde, arirukanka, afite umubiri, afite taille, afite imbaraga. Uyu mupeti rero arakuraho rwose akagira ngo ni igiki itakozeho. Bebe agataruka, reka turebe. Pira ugarukira Taichi, funga baro neza cyane, abasore b'ekipe ya Sunrise, vanga umupira uwo bita Mucyo Emmanuel. Barayica. Ariko ku rundi ruhande hano hari umusore witwa Mr. Kim. Mr. Kim arimo aracenga n'ibyatsi akabigendana mu mufuka. Harerimana Abdullah Sinzi Rivaldo mutinyemo. Iyi match iraryoshye, irafunguye, tinyamo. Iyi match mutinyemo, iraryoshye cyane. Ikintu nko kiratangira kuri 7 nesi 10. Ese urumva atanze, ateta iki, tanze. Goal! 3 Fata ekipe ya Sunrise, uwo bita lekule kule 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 arababwira ati ndabashaka muhatirike. Ekipe ya Kiyovu Sport ifatira ekipe ya Sunrise bayiryoza ibyo yakoze kugeza n'ubu ngubu rwose. Abayobozi baranyuzwe gutsinda Kiyovu Sport kipe ya Sunrise gusa 2-2. Mama biri kubera hano kuri Kigali Pele Stadium, ikipe ya Sunrise iri guhura n'uruva gusenya. Ikipe ya Sunrise ni bya bindi ngo uhuye n'ipusi yanyweye omo, uhuye n'umujinya w'ipusi yanyweye. Utasikia chuma kabisa. Bamwita Leku, nyuma yo gutsinda igitego cya mbere ku munota wa 7, terekamo igitego cya kabiri ku ruhande rwe, kikaba igitego cya gatatu ku ruhande rw'ikipe ya Kiyovu Sport. Ekipe nzima 9. Sport 3 kuri minota 41. 9. Wengine wanaekaa pale wanasutamye hadi 9. Malipo ni hapa. Attention turahita kiongozi wa kuri cya kane aragusigana kuvuga ati umupira nta kintu yakora. Go! Bo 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 turitsa bo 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 bo. Na hawa hawakamatiliani na hawa sasa hawajaingia mu rythme na wenyewe 2 3 hawajaingia mu rythme. Bashinga Didier 4 5. yabonye akazi gahambaye ikipe ya Kiyovu. Uyu muvandimwe bita Taichi, uyu muvandimwe bita Alfred Leku, waza kurira cyane Kirongozi basabwa. Sasa defense iko tabani. Sasa attaque ina shida. Ikipe ya Kiyovu Sport iri guhaguruka Apunguze magoli. buri segonda, buri kanya. Ndio punguza goli. Uruhande rwa Jean Michel ntabwo yafata ikintu Kirongozi. Musamo. Batoro ugerageje uburyo ariko biranga, attention. Attention turebe Taichi, attention Taichi, reka turebe Musenge nkaho Taichi cyangwa bo abo aragucenga Nizeyimana. Abazoga tikona bayovu wo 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 wo. Ni akamaramaza ibintu iri gukina hano.